Yesu niya tikireje yuko kubana n'Imana yabigundira yicisha bugufi arapfa urupfu rwo ku musaraba. Yesu niya tikireje yuko kubana n'Imana yabigundira yicisha bugufi arapfa urupfu rwo ku musaraba. Imani muhi sinare sumba ayandi yose kandi n'indimi zose zature ko Yesu umwami. Imani muhi sinare sumba ayandi yose kandi n'indimi zose zature ko Yesu umwami. Marayika arabaza ati ninde wabumburi kigitabo nihagiru wabishobora bituma yuhanarira. Marayika arabaza ati ninde wabumburi kigitabo nihagiru wabishobora bituma yuhanarira. Wirira Yohana wirira dore intare yo mu muryango wa Yuda yaranesheje abumburi icyo gitabo. Wirira Yohana wirira dore intare yo mu muryango wa Yuda yaranesheje abumburi icyo gitabo. Haleluya, dufite Imana ihora iturengera mugiye cangirene itubere igisubizo. Dufite Imana ihora iturengera mugiye cangirene itubere igisubizo. Iyo tunaniwe bisa naho yaturetse twiringira yuko iyo tunaniwe bisa naho yaturetse twiringira yuko izadutabara. Imana idukunda nizemera ko turengana. Imana idukunda nizemera ko turengana. Nubwo yatinda kudusubiza amaherezo izatuma nubwo yatinda kudusubiza amaherezo izatabara. Nizemera ku ibirenge byawe biteguza, nizemera ku ibirenge byawe biteguza. Kumanywa izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuzagutinya. Kumanywa izuba
choro kwese uzagotenya.